amahoro Yesu we gera ku mashuri ibihiga abana ibabuza kwiga gera muri korari ibihiga korari ibihiga abashumba mana we Yesu we bana yihe ariko iyo mana numva nayi karama ariko iyo mana numva nayi nirizo yumuriro diamond zimare yewe mana we nirizo yumuriro zaburi nshya dushimye imana iri hejuru ya byose hejuru hejuru y'aba diamond hejuru y'intambara hejuru hejuru yabagabo hejuru hejuru imana iri hejuru ya byose hejuru yabakomeye hejuru yabami hejuru yabatambyi ariko hejuru hari imana hejuru yamajwi yose nasomye ijambo rirambwira ngo ufite ugutwi niyumve ibyo umwuka abwira amatorero yego ufite ugutwi narinzi ko araya matwi imana yavugaga ariko umwuka y'imana arambwira ngo ntabwo araya matwi ahubwo umuntu imana ishyizeho ugutwi kumva naho yafite ubumuga bwo kutu ufite ubumuga bwo kutumva iyi imana ivuze ijwi ryayo uwo muntu araryumva bivuga ngo ibyuzi ko bitumva imana yabitera hamatwi okay yego ibyo wahamagaye ntibyitabe Imana yabitera hamatwe Ibyo wirukanye ubisunitse uvuga ngo simbishaka ntibikumvire ukabona biracahari Imana ivuze gusa Amen biri bugira amatwe byumva Hanyuma zamuri yo ndirimbo Dehisha ukanje kugama mu mugaro gitaraje connect cyangwa za marumbo ya suhimbazwa uwo kwizerwa uri mwiza Karame nkavuga uko yanshatse atitaye ku miryango byandenga nuko ntayishobora numva nayiheka uvuze ngo iki yavuga ibyo umukunzi nkavuga uko yankunze nkavuga uko yanshatse atitaye ku miryango byandenga nuko ntayishobora numva nayiheka uvuze ngo iki numva nayiheka uko ntayishobora numva nayiheka Jejeka mana wenge nzakomeza gushima habwe icyubahiro mwami mwiza ya nkuvuga hose mvuga imbaraga zawe kubyo wankoreye aho ngeze ni wowe mana wenge nzakomeza gushima uruhuri ndushi nzakomeza gushima shimira imana yanjye ibyo yankoreye sinzaceceka mana wenge nzakomeza gushima nzajya nkuvuga hose mvuga imbaraga zawe aho ngeze ni wowe mana wenge nzakomeza gushima nuko ntayishobora numva nayiheka uvuze ngo iki komera imana amashi niyo yakijije ubugingo bwanjye urupfu amaso yanjye yarinda amarira ibirenge byanjye birinda kugwa nari mfuye rubi nari ngiye habi mazira ndengera inuko ntayishobora ariko iyo mana numva nayiheka ariko iyo mana numva nayiheka karame ariko iyo mana numva nayiheka umva niyo yakizije ubugingo bwanjye urupfu amaso yanjye yarinda amarira ibirenge byanjye birinda kugwa nari mpfuye rubi nari ngiye habi mazira ndengera nuko ntayishobora numva nayiheka ariko iyo mana
nkisiguwo yasize iby'imiryango idatanga hari imana ibitanga riroba eroba mina nzambe nzambe abate la kayambo ijambo ryavuzwe n'imana imana idaririmba yakano kitoyembera nzambe to kumusaye haleluya ndavuga inkoni umwe muretse mvuga inkoni ndavuga inkoni inkoni irindi jambo imana yavuze ku muntu mureke mvuga inkoni ndavuga inkoni imana izindi bindishije ndavuga inkoni inkoni irindi jambo imana yavuze iyo ngiyo mureke mvuga inkoni yakubise farawo turi mu Egiputa ikadukura mu buretwa aho twari tubabaye mana iyo ni inkoni irindi jambo ibikubuza gusenga imana ibikubite ibirwanya ubugingo imana ibikubite ibikubuza amahwemo imana ibikubite ayiwe nkubitira igina imana kubuza urushako imana ibikubite ibisenya imiryango ubukene bw'akarande imana ibikubite izo ndwara zakuzonze imana ibikubite ayiwe kubita ibindwanya mana kubita ibindwanya mana uruziki ati mbonye inkoni y'umurinzi yego ese waroye neza uko ndi ijambo ryanjye kugira ngo ndisohoze kandi n'uwo naribwiye ndamanuka nkamurinda iyo ni inkoni irizambo yumvuga inkoni ibaza yeremiti mbese uruziki ati mbonye inkoni y'umurinzi ese waroye neza uko ndi ijambo ryanjye kugira ngo ndisohoze kandi n'uwo naribwiye ndamanuka nkamurinda iyo ni inkoni irinda ijambo yakano kitoyembera nzambe to kumusaye haleluya tuyambere inzambe to komisi yawe tuyambere inkolo to komisi nzambe nzambe na bomoyi zuwanze tetara birembe isinga fata inkoni urebe Suanze petela virembi singa Fati manura virembi singa Suanze petela virembi singa Fati manura virembi singa Suanze petela virembi singa Fati manura virembi singa Nafuka merio yawe Nasingi buya na ekita Sala pena lei Sunga nana maso nibibazo amakuba yahagurutse ariko kubera ijambo imana yari yamvuzeho ikubita ibyari bumaso hari ibyo yakubise inyuma no mu minsi yashize hari ibyo yakubise kugira ngo mbone inzira none ndabihamya imana ifite inkoni inkoni irinda ijambo ntiwibagirwe nahuye nibibazo amakuba yahagurutse ariko kubera ijambo imana yari yamvuzeho ikubita ibyari bumaso hari ibyo yakubise inyuma no mu minsi yashize hari ibyo yakubise kugira ngo mbone inzira none ndabihamya imana ifite inkoni inkoni irinda ijambo oya ntiwibagirwe ibikubuza gusenga imana ikubite ibirwanya ubugingo imana ikubite yego
kumashuri ibihiga abana ibabuza kwiga gera muri korari ibihiga korari ibihiga abashumba mana we Yesu we mana we Yesu we hari ikintu wumvisemo hari ikintu yego hari ikintu wumvisemo mwamenyeye ko barokore babwira ngo bwira mugenzi wawe ntabwo aho wanyuze nari impari yego ntabwo uhanyuze nari impari nibyo mwahuye ntago nari mbizi ntago mbizi ariko ndashima Imana yarwanye ku bugingo bwa ndashima Imana yarwanye ntabwo icyubahiro hari igihe umuntu ahamagara ubutabazi akagira ngo buraje hanyuma kuko uhamagaye abantu bakakumva gusa ntibagire icyo bagufasha ariko ndashima Imana iyo yihamagaye iyo uhamagaye Imana niyitavuga yego Imana niyitavuga ariko iba yumvise Amina. Njewe, njewe, njewe. Nahuye n'ibibazo, amakuba yahagurutse. Nahuye n'ibibazo, amakuba yahagurutse. Ariko kubera ijambo, Imana yari yamvuzeho. Ikubita ibyari ibumoso, ikubita ibyari iburyo. Hari ibyo yakubise inyuma, no mu minsi yashize. No mu mezi yashize no mu minsi maze no mu mwaka washize umva nahamagaye abari buraya ngo babikubita ariko birananirana hamagara bene wacu bari muri Amerika ngo babikubita ariko birananirana maze njye ahantu hitwa mu masengesho ndayihamagara ariko ndayihamagara nagiye mu mazi ngiye kuyihamagara bagira ngo nasaze ndayihamagara bagira ngo nasaze baturiya mugabo yataye umutwe ariko ndayihamagara nuko ndayihamagara hamagara Imana iraza vuga ngo Imana iraza vuga ngo Imana iraza bakwanga baguhiga mu ntambara no mu bibazo umugabo yagutaye imiryango yakuretse no mu burwayi no mu bukene no muri keredi Imana iraza ngaho mubwire buhoro mubwire ngo yabikubise yagize gute yabikubise ntaho yagiye iracyahari yabikubise iracyagize gute nihabwe icyubahiro none numvaga navuga ngo duhaza agasuzuguro duhaza iki duhaze iki indirimbo banza nari kuririmba mudahari nibwo byari kumfasha ngo duhaze iki niba ari yanjye njyenyine ntabwo mbizi ariko duhaze iki rata uzi ko uwo murimbyi hari ahantu yaririmbye akavuga ngo ushaka imbaraga z'Imana kugira ngo utabarwe nayo nta yindi nzira ni mu masengesho uzi ko hari ahantu yavuze ngo nzimirize uyu muriro ibimpiga ntibimbone ibinshaka ntibimfate ngo yewe mana we nzimirize umuriro uzi ko hari ahantu ageze akavuga ngo n'abarozi barawucanye n'ubugome buragwira uko umugaragu anga amaso shebuja uko
maso yacu tuyahanze kuri wawe yewe mana we tubabarire kuko duhaze cyane igisuzuguro cya satani kuko umugaragu wanga maso shebuja kuko umuja ayahanga nyirabuja niko maso yacu tuyahanze kuri wawe yewe mana we tubabarire kuko duhaze cyane agasuzuguro ka satani binyibutsa Hezekiya umwami w'Abayuda akomeza rubanda ubwo bari ku rugamba ati ntimubatinye abo babisha bacu kuko iri kumwe natwe ibarusha amaboko n'umuriro bacanye yaciza uzimya yewe mana we Arozi barawucanye Jimirizi umuriro Ubugome muragwira Jimirizi umuriro Amasharaba imenshi Jimirizi umuriro Jimirizi umuriro Ibimiga ntibimbone Jimirizi umuriro Ibishaka ntibifate Jimirizi umuriro Dayimoni zimware Yewe mana we Jimirizi umuriro imbaraga z'Imana kugira ngo utabarwe nayo nta yindi nzira garuka mu masengesho ufite ibibazo byinshi bihorera nyanja nta yindi nzira garuka mu masengesho amahoro yabuze mu rugo aramarira gusa wabuze uko ubigenza nta yindi nzira garuka mu masengesho imbaraga z'Imana kugira ngo utabarwe nayo ayindi nzira garuka mu masengesho ufite ibibazo byinshi bihorera mu nyanja ayindi nzira garuka mu masengesho amahoro yabuze mu rugo aramarira gusa wabuze uko ubigenza ayindi nzira garuka mu masengesho mana we jimirizi umuriro arozi barabucanye jimirizi umuriro ubugome buragwira jimirizi umuriro amasharaba yemeshi jimirizi umuriro jimirizi umuriro ibimpiga ntibimbone jimirizi umuriro ibishaka ntibimfate jimirizi umuriro dayimoni zimware yewe mana we Jimirizi umuriro Eliya yaragusanze ku musozi Karumeli manura umuriro uwabayari wanze kwaka Hezekiya arasenga Hezekiya arasenga ati nje imbere yawe nzanye n'urwandiko agasuzuguro kumwami washuri kuri nge ndakarambiwe agasuzuguro kumwami washuri kuri nge ndakarambiwe nibutse ko ari wowe wafashije Dawidi uca agasuzuguro kagori yati Isiraheli yewe mana we jimirizi umuriro abayuda barasenga mana yabirabumba Ibakiza Senekerubi umwami wa shuri Uko imana dusenga yanga agasuzuguro Witegereze Yewe mana we Jimirizi umuriro Arozi barabucanye Jimirizi umuriro Ubugome buragwira Jimirizi umuriro Amasharaba yemeshi Jimirizi umuriro Jimirizi umuriro Ibimiga ntibimbone Jimirizi umuriro ibishaka ntibimfate Jimirizi umuriro dayimoni zimware yewe mana we Jimirizi umuriro uko umugaragu wanga
yacu tuyahanze kuri wowe yewe mana we utubabarire kuko duhaze cyane agasuzuguro ka satani yewe mana we nzimirizo y'umuriro. Abarozi barawucanye. Amina. Muzi ukuntu gusenga ari byiza? Murabizi? Gusenga ukuntu ari byiza? Mushumba arabizi? Urabizi nshaka kamera? Narayibuze. Yego, kamera narayibuze. Nyishaka, hanyuma mbura ubushobozi bwo kuyigura. Ndayibura. Muraho? Hanyuma nimunyumve hanyuma ndasenga ngira gute nza gukodesha umuntu kamera iminsi ibiri maze kuyikodesha umunsi wa kabiri ndayitirura nyigejejeyo umwana wiwe akana gatoya kangana kandi kubona hariya ngiye kuva mu rugo kararira akana mwumve gusenga ariko ugira gute akana kararira karize ijwi rirambwira ijwi rirambwira ngo uwo mwana nere gutumarira mubwira mperekeze bashatse kumugarura arabyanga ndamuterura ngo amperekeze ngeze mu nzira ijwi rirambwira ngo nimugurire capati hanyuma musubize mu rugo mugurira capati z'igihumbi ndanyumvise zangahe z'igihumbi hanyuma geze mu rugo hari nabandi bana nyine urabyumva najya guhaguruka kana kari kurya capati kakari hanyuma umva ikintu cyavuyemo natunguwe ababyeyi barambwe ngo kwari wowe ukenera kamera cyane aho kugira ngo bazayibire hano wayijyanye kajye biwawe yego ko twebwe tutakiyikeneye ngira ngo bari kumbesha barambaza se na terapie zayo uri buzijyane inti none se itara urarijyana inti oya kubera umuntu wamenyeye kubeshywa ibikomere byo gukangwa buryo umuntu babeshye cyane niyo yumvishe ikiri ukuri agira ngo nacyo ni ikinyoma umva kano kantu rero haleluya nuko barampamagara barambwira ngo mu gitondo cyaho mbahamagaye ngo numve uko bari gutekereza barambwira ngo ukeneye itarase inti ngo ngwino urifate nabyo njya kurifata nimunyumve ako kantu karoroshye koroshye kuri njyewe yego wenda no kureba urumva ari akantu gatoya ntari nkwiye kugashima imana ariko ndashima imana icyo yankoreye yego ndabishimira imana kuko nari mfite igikomere cyo ubu ntago hano mwari gushyiraho kamera ngo mbakundire nari mfite igikomere natewe na social media niba muranyumva kubera ko mfite umwana turirimbana abantu benshi hari abantu babonye bajya batubona ndi kumwe n'umwana yes ni njyewe ikindi gihe tuzaza hano mushumba arabizi nimunyumve rero umuntu umwe aza guhiga umuhigo aravuga ngo turashaka umwana tuzarihira amashuri turi mu rusengero turi kuririmba ahantu umugabo atubonye ahita avuga ati wa mwana ndamubonye ageze mu rugo yeretse madame ifoto umugore waramubwira ngo mu bana twafashe uyu ntago arimo uyu ni umukire ajyana mu bihugu byo hanze nta kwinkunga nuko baraduhamagara bavuga ngo uwo mwana bavuze ko babonye ahantu twaririmbiye ngo imana ibikubite saro twari turimo mwarayibonye uko imeze mwarayibonye nibura ibintu biri muri saro ubwabyo bihagaze nibura nka miliyoni ebyiri noneho babonye iyo saro bahita avuga ati uriya muntu bagira ngo ni iyanjye yego ariko ndabizi imana izaduha n'ibirenze ibyo hanyuma twajya ahantu bashyiraho kamera bari ngo agahita ava hano akajya kuririmbira mu iteraniro kandi yagomba kuririmbira imbere y'abantu noneho kugeza ubwo ndamubaza bari ngo ni ukubera iki ati wa muntu yarambabaje ubwo birangira ariko ndashima imana ishobora byose ubone ngo ari kwiga kandi imana yamuhaye amanota meza nyine imuha n'uburyo bwo kwiga ntabwo mukumvise inzira imwe ishobora gufunga yego hari inzira yawe yafunzwe
urakumvise hari inzira yawe yafunzwe ariko imana yo mwijo ifite izindi nzira aho yanyuze izi wawe ahantu imana yanyuze igeri wawe ikahanyura igeri wawe ntabwo ari hizanyurizi wanje ariko nangiza haza nijyo cyatumye imana ibwira uwo bita Yosua iramubwira ngo Yosua komera harayibwira ngo nta mikomerere nabuze Mose imana iramubwira ngo Mose yarapfuye ariko ngenda muruta nugumana nanjye ntacyo uzaba aramubwira Yosua asubiza imana mu mutima arayibwira ngo mana Mose wanda waramwibagiwe naba na Mose yarafite inkoni njye urankomeza mfite iki Mose kwa yari yeze duruwa ubutegetsi n'amategeko abantu bakamusuzugura kandi ari umuntu ukomeye njye urankomeza urabona mfite iki mana iramubwira ngo ceceka mfite ubundi buryo mfite ubundi buryo butakoze kuri Mose mfite ubundi buryo butakoze haleluya haleluya butakoze handi mfite ubundi buryo nateguye ngiye gukorana nawe abantu bakabona ndi Imana ihagararanye nawe Jean Baptiste humura Imana ifite ubundi buryo Jean Baptiste humura yego ifite ngo arimo abyibaza Imana igiye kuzana uburyo bwayo iramubwira ngo ajye mu muryango wa Lewi unzanira ya abarewi dufitanye amateka arabazana arabwira ngo nimwiyeze kuko aje uwiteka Imana azakora igitangaza muri mwebwe bamaze kwiyeza umva ijambo ryantunguye hashimwe Imana ishobora byose we arababaza ngo Imana iramubwira ngo babaze ngo mwihema ryibonanire harimo iki yego baramubwira ngo mwihema hinjira y'abatambyi yego ngo kandi nabo ngo bajye rimwe mu mwaka ngo kandi ngo ugiye utejejwe wagwayo ngo hariyo isanduku y'ibihamye hanyuma Imana iramubwira ngo iyo ngiyo bavuze iyo ngiyo iyo bavuze iyo ngiyo ntabwo waruzi ko ihari ariko yari ihari kuva kera bivuga ngo inzira Imana igutabariramo ni inzira yari iriho ariko nta bandi bayinyuzemo ni yawe iyaba ari yabandi bayisiba hari abantu bayifunga ariko hashimwe Imana aho wanyuze ujya muri Amerika ntabwo ari habandi bazanyura aho wanyuze ujya muri Canada ntabwo ari haba aho wanyuze ubona dogitora ntabwo ari habandi bazanyura aho wanyuze ubona akazi ntabwo ari habandi bazanyura ariko nabo bazagenda Imana izabatambutsa aho wanyuze ngo bubake urugo ntabwo ari habandi bazanyura ariko nabo Imana yaravuze ngo bazubaka nizaba zizubakwa nihabwe icyubahiro Imana aho wanyuze ucuruza ntabwo ari habandi bazanyura ariko Imana yabwiye ngo azacuruza ni we azacuruza Mwami Yesu Kristo ndagushimye kubw'uburyo bwawe ndagushimye ko hari ubundi buryo wateguye ndagushimye ko hari uburyo wateguriye umudamu uri ahangaha uburyo wateguriye uyu muntu uri kutwumva ni uburyo bw'Imana isumba byose uburyo Imana iteguye uburyo Imana izanye nonaha reka uburyo bwawe bukore reka uburyo bwawe bugere kuri uyu mugabo reka uburyo bwawe bugere ku bashomeri reka uburyo bwawe bugere ku ngo zari zisenyutse uburyo bwawe bwubaka ingo uburyo bwawe bwa ijambo ryawe ryaramwe ngo uburyo bw'Imana bujya bwimura abami bukimika abandi reka uburyo bwawe butunganye bidatunganye tugukomeye bashi tugushimira uburyo bwawe mu izina rya Yesu Kristo amen